Marie. Karame mubyeyi wanjye. Wakubona yagira ngo ni umwana. Ujya gusigara ahangaha. Urumva? Kubyumva. Ndongera kubona utirimutse, ariko rero ejo bundi narumvishe ngo uri kujya muri bya biraro. Ni impamo y'Imana ntagukubise igipawu cyo mu Kamena. Ngahita nkamena. Uramenya ko uwo ndi we ngewe. Ndamenya uwabyaye undi ari ndi hagati yanjye nawe. Nongeye nsanga wavuye. Uri kubyumva? Ni ukuri papa, umurimo wasimbura kukubaha nawuhagarika. Sawa. Ubwo ndagiye. Ubirigite hano hepfo uce bya bisusa ubiteke unzanire mu murima. Turi kubyumvika. Ugenda uca ibisusa nushaka urundemo reka ikivu yose. Uyirundemo. Mfa kubona amazi ninywera. Papa nyine ndasiramo umugezi wose wihute. Sawa. Umva nkubwire. Wibesha ukava ahangaha. Turarebana njye nawe. Ntabwo ubu buguru nabukura papa. Amagambo menshi ntabwo nkivuga. Papa ni ukuri mbabara nari ncyomotse. Wowe ukuza undi ariko nibagusagika inda ntabwo ari njye uzabyirukankamo. Uze papa uzi ko nizere ko ari ibindi wari wibereyemo ari amashusho. Ni ibindi ni inshuti zanjye twari turi kuvugana. Noneho rero cyacyumva rero. Hariya mu ruharuro hari ikiziba. Ugikuremo imibiri kujya usanga mu buriri mo imbere. Urumva? Ejo bundi hirirutse kundya ku nani nuko nagize amahirwe yaba hariho supanete. Papa nawe yarasaze. Gusa bari kumbwira ngo nsigare ku nzu ntazi ko ngiye guhura n'amaji yanjye. Alo waji? Kiri gute maniga? Na tuhurire kuri ya gahunda. Gute maniga se wantushona? Mbo noneho ibyo ni ibiki wari urimo? Ntabyo papa. Ibi ni ibiki wari urimo? Kandebe. Harimo ibipaso waje. Naringeze ngo niwe uri kuvuga. Ninde ubundi mwami uri kuvuga? Ubundi papa uzi ko wowe ibyo bintu nabikora. Ninde? Oh man. Mana we. Ndi kubona none se man. Wallahi. Ndi kubona bicuritse wangu. Ubwo ntabwo wanyweye wakintu we nturitamo. Yego sha. God have mercy. Njaga. Mwana. Mwana kunko byose wakintu. Ndamaze gahambirwa gakubwa n'umuruho. Ugira mari nyamara bari kongera mwana wakintu. I want problems always. Guza tujye gusenga. Mutose mutose mujyane mu kabari mbagurira inkoko. Eshi Kevin. Mutose. Dore cyazira yari mbonye wangu. Mwana wakintu wowe wangu. Mbonye. Tujye gusenga. Muza tujye gusenga. Gikutansuza se wakintu. Bose bwira mbonye Imana duha agakaratasi ko muri Daniel twisomeza agatabi. Ndebera iyi bire Mana uzi ko Mana iba yanze no kudutama. Mbonye shayo kandi Mana iyo umukapa kiba cyamurenze wallahi. Kigomeje kubidage.